Itangiriro igice cya 17. Ikimenyetso cy'isezerano. Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uhoraho aramubonekera aramubwira ati: "Ni jye Mana Nyir'ububasha, ujye unyoboka kandi ube indakemwa. Nzagirana nawe isezerano kandi nzagwiza cyane urubyaro rwawe." Aburahamu yikubita hasi yubamye, maze Imana iramubwira iti: "Dore isezerano ngiranye nawe. Uzakomokwaho n'amahanga menshi, ntabwo uzongera kwitwa Aburahamu, ahubwo uzitwa Aburahamu, kuko nzaguha gukomokwaho n'amahanga menshi. Nzaguha kororoka cyane ube sekuruza w'amahanga, ndetse n'abami bazagukomokaho. Nzakomeza isezerano nagiranye nawe n'urubyaro ruzagukomokaho, iryo sezerano rizahoraho uko ibihe bihaye ibindi. Nzaba Imana yawe n'iy'abazagukomokaho. Wowe n'abazagukomokaho nzabaha iki gihugu cyose cya Kanani wimukiyemo. Kizaba gakondo yabo burundu, kandi nzaba Imana yabo." Imana ikomeza kubwira Aburahamu iti: "Wowe n'abazagukomokaho mugomba gukomeza isezerano ryanjye uko ibihe bihaye ibindi. Dore icyo mugomba kwitaho wowe n'abantu bawe n'abazagukomokaho. Umuntu wese w'igitsina gabo agomba gukebwa. Uko gukebwa kuzaba ikimenyetso cy'isezerano nagiranye namwe. Umwana wese w'umuhungu wo muri mwe azajya akebwa amaze iminsi 8 avutse, ari uvukiye mu rugo rwanyu cyangwa umunyamahanga mwaguze. Abavukiye mu rugo rwanyu ndetse n'abo mwaguze bose bagomba gukebwa. Icyo kimenyetso kiri ku mubiri kizagaragaza ko isezerano nagiranye namwe ari iry'iteka ryose. Umuntu wese w'igitsina gabo utazakebwa azacibwa mu bwoko bwanjye, kuko azaba yarishe isezerano nagiranye namwe." Imana ikomeza kubwira Aburahamu iti: "Umugore wawe ntuzongere kumwita Sarayi, kuko izina rye ribaye Sara. Nzamuha umugisha kubyarira umwana w'umuhungu. Ni koko nzamuha umugisha akomokweho n'amahanga ndetse n'abami." Aburahamu acyubamye hasi asetswa no kwibaza ati: "Mbese nabyara maze imyaka 100? Ese Sara we umaze imyaka 90 yabyara?" Nuko abaza Imana ati: "Kuki utareka Ishimayeli ngo anshikure?" Imana iramusubiza itoyada, ahubwo umugore wawe Sara azabyara umwana w'umuhungu uzamwita Izaki. We n'abazamukomokaho nibo tuzagirana isezerano ry'iteka ryose. Naho ku byerekeye Ishimayeli, humura nzamuha umugisha, muhe kugwira no kororoka cyane, azabyara abatware 12, kandi nzamugira ubwoko bukomeye. Ariko undi mwaka iki gihe Sara azakubyarira umuhungu Izaki, uwo ni we tuzagirana isezerano." Imana imaze kuvugana na Aburahamu imusigaho irigendera. Nuko uwo munsi Aburahamu agenza nk'uko Imana yamutegetse, akeba umuhungu we Ishimayeli n'ab'igitsina gabo bose bo mu rugo rwe, ari abahavukiye ari n'abo yaguze. Aburahamu nawe yakebwe amaze imyaka 99 avutse, naho Ishimayeli we yakebwe amaze imyaka 13 avutse. Uwo munsi Aburahamu n'umuhungu w'Ishimayeli barakebwa, n'abagabo bose bo mu rugo rwe, ari abahavukiye ari n'abo yaguze mu banyamahanga bakeberwa hamwe nawe.